Chéri, uraza kundeba ryari ko ngukumbuye? Utebuke rwose, numva urukumbuzi urunyishe. Oya, uze, ndabishaka guhura nawe, ndagukumbuye. Ntabwo byavamo. Ubuse iminsi yose iciyemo, amezi angahe narakubona? Wapi, ndagukumbuye, ni ukuri kw'Imana, umutima wanjye. Siko wabaye? Abaye ni njyewe? Yes. Unzi hese ku buryo uza kunsuhuza winjira mu rugo rwacu udakomanze? Nakomanze, ariko keretse kuba utanyumvisha. Wakomanze njyewe? Wakomanze aha ngaha ngo mukingurire? Yego. Cyangwa usanze hakinguye urinjira? Nariri njye nari mvuye mu kiyede hariya ruguru, ahantu turi gukora ikiyede. Uzanywe n'iki? Wimbwira ko uvuye mu kiyede, mbwira ikikuzanye aha ngaha. Ikinzanye hano Ushaka nyine akazi ko urabizi. gukoropa muri toyi zacu? Ntabwo uzaheruka gukoropa, umukozi wacu yaragiye. Mbwira niba ariko akazi ushaka, mpamagare Dade, narangize azaguhereza akazi. Mbwira muhamagare. Oya. Oya. Nusa ushaka iki ubwo ngubwo niba uzi ko Reka udashaka akazi nikubwire, ko tuza gukoropa? nikubwire. Ushaka iki? Mbwira vuba. Njyewe uzi ko twigana. Njye nawe twariganye? Ni possible, ntabwo bibaho. Wabyanga wabyemera, twarigana. Ntabwo twiganye, ntabwo twiganye. Njye ntabwo ibyo ngibyo ntabyumva, ntabwo ngeze nigana nawe. Sawa, ubwo rero urumva rero nari nje kwaka akanamba kawe, nabonye ufite agatelefoni keza. Namba yanjye ni buto ya desa, ku buryo uyibonera urakora pompage 20, pompage 2 ni nimero 1. Kazimpamagare Dada, ahamagare wa musekirite wo mu rugo aza kunkubitira sha.